Hane mukagari ka Kagina mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Ukerera ko ku cyumweru turangije ibwo inzu yari tuyemo umusaza uri mu kigero cy'imyaka 94 yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro igashyiga kongoka ndetse n'uyu musaza agahita asiga ubuzima. Ariko twese twarestaye. Ubwo rero nanjye nunguwe nuko numva yuko inkongi y'umuriro itwikiye umusaza wacu mu nzu. Dutunguye cyane nimba ari insinga mbi cyangwa insinga nziza ntabwo tubizi. Nyamenye saa 11 n'igice. Ubutabazi njye nzamutse nsanga imodoka ya rege yahageze igeze hariya ku munyerezo. Kubera yuko njye natarinze inzira ipfa kugera hano. Hano maheruka kera cyane. Ariko ntabwo nakumva abavandimwe bageze ibyago ngo no kutabatabara. Ndumva yuko bafashe uyu muryango ku bintu byabo byangijwe no ku bintu uyu musaza yakagombye kuba yaradusigiye. Kuba bagira ikintu bafashe uyu muryango kubera yuko urabona ko bitewe n'inkunga n'umuriro. Umusaza hari umuhungu babanaga w'umwuzukuru. Ku ruhande rwa SP Habiyaremye Emmanuel ni umuvugizi wa polisi mu majyepfo y'u Rwanda yemeza iby'aya makuru akanagaruka ku cyabakishe uyu muturage ndetse kandi akanagira inama agira abaturage. Tariki 28 z'ukwa 8 2024 saa 4:45 z'umugoroba mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari ka Kagina akagari ka Gasharara twahawe amakuru ko habaye inkongi y'umuriro mu rugo rw'umuturage umusaza wari mu kigero cy'imyaka 94 aho yari kumwe n'umwuzukuru we mu nzu. Twaratabaye na polisi tugerayo dusanga inkongi iri kuba dufatanyije n'abaturage tugerageza kuzimya umuriro ariko kuko umuriro wari mwinshi kandi harabayeho no gutinda gutabaza inzu yarahiye ndetse uwo musaza wari uri no mu zabukuru kandi unarwaye ntiyabashije gusohoka umuriro wamutwikiyemo ariko umwana w'umwuzukuru we avamo. Kugeza ubu rero iperereza ry'ibanze ryerekana ko iyo nkongi yatewe n'amashanyarazi icyo twita kuri sirikwi. Ikindi ibyahiriyemo ikigereranyo cyakozwe kirageza muri miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda. Cyakurikiyeho rero birumvikana ni imihango ijyanye n'umuryango uri gushingura nyakwigendera kandi turihanganisha umuryango we. Ikindi ntabwo twabura gutanga ubutumwa ngo ubundi nko kuri iriya kesi kugeza ubu biri kutwereka ko ari ikibazo cy'amashanyarazi. Abaturage barasabwa icya mbere kugenzura instalasiyo yabo y'amashinga ari mu nzu. Hari ukuntu insinga zisaza bitewe n'uko nyine n'inzu wenda ishaje cyane cyane insinga zikora ziba ziri munsi y'amabati ziri mu gice cya plafo. Kwa kundi izuba riba ryaravuye ari ryinshi insinga zigashishuka zashishuka zigakoranaho zakoranaho zigatera kuri sirikwi inzu igashya. Kuri iyi kese rwose binatwereka ko ari cyo gishoboka kubera ko umuriro waturutse n'ubundi muri purafo. Ikindi abantu bagirwa inama yo gusiga bacomoye ibikoresho by'amashanyarazi kudacomeka ibirenze ubushobozi gushaka abatekinisiye babyize babizi. Ikindi tugasaba abaturage kugira ubwishingizi bw'inzu zabo n'ibizirimo. Nyakwigendera yabanaga n'umwuzukuru we gusa we kubw'amahirwe abasha kuva muri iyi nzu akiri muzima mu gihe uyu murambo wa nyakwigendera washyinguwe kuri uyu wa mbere.
y'umugabo yatasha aratangira akavuga ngo umugore wa gicucuwe kutatetse wamuhe ibyo kurya akabati sindabirya umugabo wakaza umugore yawe yasinze ati wakigabo kumeza gutya wabaye kikekengura inzu ubwo mugatangira mukarwana ibwo mujya nicyo gudukorera n'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga bavuga ko babangamiwe n'inzoga z'inkorano zikomeje kugaragara muri aka gace nk'uko abatwaganire babidutangarije hano muri uyu murenge wa Rwimiyaga harimo inzoga yitwa umujya none uwo mujya wo yuwa usomyeho warandura n'indege utazi ibyo ukora wareba n'umuntu ukumva mukubitira ubusa wanamuhura mu muhanda ukamutuka kandi nta n'icyo mwakoze uwo mujya wo none mubuciye wateshejeje umugabo umutwe wateshejeje umugore umutwe n'umuntu w'umusore wawunyweye aratangira akajya mu busambanyi atazi ibyo yakoze uwo mujya mubukiye bwose wamudukoreye neza mu murenge wa Rwimiyaga harimo ibiyobyabwenge harimo za warageze ituruka mu gihugu cy'Ubugande ibyo biyobyabwenge abantu babinyoye nk'abagabo iyo babinyoye usanga bagirana amakimbirane bagirana amakimbirane n'imiryango yabo ugasanga barwana n'abagore babo harimo ibiyobyabwenge bya kanyanga hariho ibyo bita imidingidi byose ibyo biyobyabwenge birimo kuva mu gihugu cy'Ubugande bikaze na ariko mwebwe nk'ubuyobozi mwadukora ubuvugizi ibyo biyobyabwenge mukaba mwabiranga mu bantu kugira ngo abantu bagire amahoro abantu bagire kubana neza na bagenzi babo ingisha mumbwira ngo hari inzoga yadutse intanga bayita ngo iki inzoga bita ngo ni umudingidi nizo nzoga ziri naza zibikorana bakomeza basobanura ibijyanye n'uru rugomo ruterwa n'izi nzoga bagasaba ko inzego zijye zitandukanye zakagombye ko bazagira icyo zikora kugira ngo izi nzoga zishobore kuba zacika ubuyobozi icyo bwakora ni ukuwa mujya iyo nzoga yitwa umujya no kwamamaza iramamaza mwawuca mukawurangizaho mukabirangiza kuko uratubangamiye kandi uturuka mu Bugande iyo nzoga yitwa umujya icyo twasaba ubuyobozi ni uko bwadukora ubuvugizi izo nzoga bukaba bwazikumira nizireke kuza mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko abantu bazinyoye usanga bavuye ku murongo ugatekereza neza ugasanga bagirana amakimbirane adashira mu ngo icyo kibazo kiraho ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare cyo baba bagiye gukora kugira ngo izi nzoga z'inkorano ziteze umutekano muke zishobore kuba zakurwa muri aka gace ntibyadushobokera iyi nkuru tukaba tuzayigura ko mu makuru yacu ataha Remi Ngabo Nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga bafite ibipanga n'ibiki byose watera amahane bakakikunyuza ngewe ubwo buri abamase ko ngushaka bibi n'abaturage mu ngewe cyanza kwa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bangayikishijwe n'ibikorwa by'ubujura ndetse n'urugo mundenga kamere biri gukorerwa muri ishamba rihuza kagari ka Busigari ndetse na Kinyanzovu hagati ya saa 12 kugera saa 3 z'umugoroba ndetse no mu rukerera nta muntu wapfa kuhanyura ngo asamaza ni mugoroba n'uwo ufite telefone ho bawagushisha bakunda kwambara hejuru ya saa 12 kuzamura kugeza mu saa 3 nda muntu ucaho ngaho nyine bo bategera ku masaha bafite amasaha bakoreraho ubyo saa 11 z'umugoroba utanyura muntu bakubona bagahita baza kukwaka ibyo ufite byangombwa bakanakwica barahamburiye abantu cyane ngo mugihe gishize hari umugabo witwa Sembe butuye hano hepfo bamutangiye avuye Busigari hanyuma mutera igisu cya hano yari atashye avuye kudusura Busigari atashye nimugoroba avura nabo kwica gitari bahita bamutera igisu bamwambura itaki yari afite barangije baramuryamisha yahavuye bamurambika indangamuntu hejuru arangije ni abantu bahamukuye kugira ngo atahe baramwambura mutera n'ibisu mu mutwe na telefone baratwara ibyo ni nabyo bigarukaho n'abandi baturage bo muri uyu murenge bavuga ko ngo ari ubugira kenshi bamurirwa muri ishyamba ngo abandi bagakizwa n'amaguru narahageze barandangira barambaza sari n'ibiki nikoreye ndangije ndababyana ipinari bavana ndure hasi nduye hasi ngendura hasi ndi yirukira umwana ndamufata kubana ndi hamwe naka kana dusubira inyuma twe turi yirukira bagize badukurikira duhita duhura n'abandi bantu ngewe ubwo buri abamase ko ngushaka bibi ejo bundi muri imisi numvise amakuru ko hari n'abandi bagore bamburiweho ngo bari bamanutse bagiye ngo kwakunda abantu bazinduka kare kare bagiye guhaha
birangira nabo babambuye ngo bamwe barakoromekeje ngo bagiye no mu bitaro ni benji bamwe bataga bari kuboroga nabagore kuva kuba sanze bisambo mu nzira bigahita bibagota byamara kubagota bikabambura bikongera bikarigita ajya batubwiye ngo nanga habambura hano turi cyangwa ntabwo ari hano ni iki gitare ni gitare cha leta hari imbere ari hari imbere nahano bahamburira nyine tubwira hari ngo naha turi cyangwa ni hari haruguru ndamutekano dufite hano mu gitari no kuwa kabiri nabifuse mu nama mu kagoro bakababyeyi baravuga ngo baradukorera ubuvugizi ngo bajye barakorera mu paturuye turifuza ko mwebwe ngabayobozi cyangwa mwebwe mubikurikirana kumwa mwatugereza amakuru ku nzego zikomeye n'uzanzego zigashakisha ukundi byo bisambu byoboneka n'ukundi byo rindwa ku murongo wa telefone itangazamakuru riganira na Nsabimana Evariste umunyamabanga nshingabikorwa w'umujyi wa Cyanzarwe ari icyo yavuze kuri iki kibazo kigaragazwa n'aba baturage amakuru twaramenye hari abantu nk'abangaye bamaze kubamburirwa kuba ari mu ishyamba ari ahantu wabonye ko n'ubundi inzira ihari ntabwo ari nk'inzira mu by'ukuri abantu bakunda kunyura cyane rero kuba bakunda kunyura ari bakeya kandi akaba ari mu ishyamba aho ngaho hano ingo nyinshi zihaturiye warabibonye niyo mpamvu abantu bajyaga bahitwikira ijoro bakabamburira abantu ariko rwose umuti waravuguswe ku buryo ntekereza ko ibyabaye byo kwamburirwa abantu bitazongera kubaho mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko ikibazo cy'ibisambu biri kubatangirira muri ishyamba biri kubagiraho ingaruka zitandukanye ngo kuko hari n'umwe mu bakobwa bahambiriwe agafutwa ku ngufu ndetse agateragurwa n'ibyuma kugeza magingo aya ngo akaba akirwariye mu bitaro bya CHUK baramwambuye bamutera n'igisu bamufata no ku ngufu ubona buri muri CHUK Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.